nibwo bwa mbere mbivuze kuva yataha ariko ibyo byose byanyeretse ko ari ibimenyetso by'uko ari kugenda ubu nibwo ndi kugenda nkurura ibintu byose twagiye tuvugana hari ukuntu nabaga ndi ku mugabura wajya kubona ngiye kure agahita ambwira ati garukira aho ngaho ntakuntu ukajya wibaza byinshi nk'umuntu udafite imana namurwaje igihe yari yujuje amezi cumi ko arinze agenda njyewe ubwanjye nkimukara byana wundi muntu ugeza nkarabiza umugabo jyane ngiye kumujyana kwa muganga namara koroherwa urabizana bisinye ahita avuga ati oya nabizane mbisinye kuko nta wundi mwanya ashobora kubona wo kubisinya ntabwo byoroshye icyumvuka kuri teuje Théogène, tu m'as rendu mieux que tu m'as dit. N'abagabo bake abazagira amahirwe yo kubona ubuhamya nk'ubu bwa Papa Gasaro. Zaburi nshya. Kandi arakoze n'umushumba dusengeye Imana ibahe umugisha. Ntacyo nongeraho twari tuhibereye. Nkurikije rero amasaha dufite. Gahunda zimwe zagiye zihinduka ariko hari nizo tutakwirengagiza ndasaba umuntu wese ufata mikoro ngo avuge kutarenza iminota itatu ibaye myinshi ndagira ngo mpamagare timu y'abadiakoni bose bigire hino tuba aribo tubanza nibarangiza turaza kwakira Pasteur David ni ukurikiraho ubwo gahunda zirebana n'izitorero turaba tuzihagarikiye aho dutwakire ab'umuryango naho turakira umukuru w'umuryango tuze kwakira na Madame Théogène nabo bonyine tugiye kumva tukiri hano hanyuma tube turashoshe gahunda iri hano kugira ngo twubahirize igihe murakoze cyane uri buvuge Yesu ashimwe. Amen. Kubona ikintu tuvuga ku muvandimwe wacu Théogène ntabwo bitworoheye ariko ntabwo twabura n'icyo tuvuga kuko yakoreye Imana. Yakoreye Imana atijanda, yakoreye Imana akoresha imbaraga ze zose n'ukuri kumubura ngo ave muri twebwe twagize icyuho gikomeye. Théogène yigishaga nabitegura umubatizo nabo kumubura mbega ntago babyumva bavuze bati yatwigishaga neza mwarimu wacu mbega hano mu gatenga mwumve ngo twagize icyuho twabuze umuntu twabuze inshuti mbega ntabwo twabona amagambo tubivugamo gusa icyo dusabye nuko natwe twagira umwete wo gukorera Imana kugira ngo ubwo data wa twese azahamagara impanda y'Imana ubwo izabivuze natwe tuzaboneke turi kumwe nawe duhimbaza ndetse dushima Imana yari umugabo uvuga make utuje hariho n'abatazi amazina ye ariko wavuga Théogène bati wa mugabo uvuga make utuje mbega Imana imwakire mu bayo murakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi mukomere mureka ruhuke tureka ajye kuruhuka kandi tumuherekeze neza Esashimwe ntabwo byoroshye kubona icyumvuka kuri Théogène Théogène tumaranye imyaka cumi n'itatu
ukorana umukozi mwiza w'intangarugero nimubona bwa mbere mubonye bisanzwe nk'uko umuntu ahura n'abandi bantu bose muri rusange ntekereza ko yamenyereza akazi kuko ni akazi gashya twari tubonye aho yakoraga akazi kari gasoje ndavuga nereka mufata iminsi mikeya akazi abandi bakozi nibakamenya tuzamusezera ko tutamuzi ariko naje gutungurwa na Théogène yari umuntu udasanzwe icya mbere byahise bihinduka mubonamo umuntu w'Imana mubonamo ubukristo nari ntaramenya aho asengera urumva ikoresha umuntu ntabwo ujya kubaza aho asengera ariko nyuma imbuto ze yagiye agaragaza mu kazi ngenda ndushaho kumumenya yaravunikaga cyane kuko icyo gihe yari atuye za Kimisagara mbona nkwiye kuzagumana nawe musaba ko yakwimura umuryango arawimura arawuzana nibwo yaje gutura hano mu Gatenga Theo rero yari umukozi mwiza iyo myaka 13 yose muzi twabanye neza mukanya ndimo ndasoma ama message yamara ko yakangaga ibibazo yanyerekaga inama yagiraga kwihangana biranana bwana bimiso yo yarazi kubana n'abandi bakozi hari abakozi benshi bakorera kampani umwe hari n'abayikoreye babaye umuryango yangiraga inama ibintu byinshi cyane bikomeye kandi akaba n'umunyamasengesho y'umwihariko ikambwira ngo ibyo nsenga ntabwo ushobora kubyibagirwa hari umunyamasengesho rero usengera agasengera na kampani Theo yagiraga urukundo yakundaga abantu bose atarobanuye ku butoni kandi yari azi kubana neza kabanaga n'abantu bakomeye kabana n'abantu boroheje kabana n'abakire n'abakene abato n'abakuru yari azi kubana Theo ni umukozi wagiraga amagambo make utazi guteranya abantu ahubwo iyo habaga ikibazo
yakugiraga inama z'uburyo cyakemuka uburyo umukozi yafasha giraga amagambo makeya cyane iyo twakoraga inama hakaba hari ibintu atumvishije neza nyuma y'inama yashakaga kandi ati muyobozi mubinyemereye mwanyumva aricyo nifuza ko tuganiraho ese niba ituzanye ibintu byarangiye mu nama tidakwinginze nyemerera umuntu nkamutega amatwi nkamuha asanga ibintu ambwira aribyo yaba umujyanama mwiza tewe yangaga amafuti ntabwo yakundaga amafuti iyo waba ufite amafuti yakugiraga inama kandi tewe namutumaga iyo nabonaga hari umuntu ugenda nabi mu kazi afite imyitwarire itari myiza iyo namutumagaho Tewo nabaga nzi ko ubutumwa bujyanye kandi abugezayo rimwe na rimwe bikaba ngombwa ko atinda muri uwo muryango cyangwa uwo muntu ariko mesaje namuhaye akayigezayo kandi akazanira igisubizo cyiza twagiye tujyana ahantu hatandukanye akagenda ayobora ibiganiro teruko yari maramutima yanjye ewe yitangiraga akazi mu buryo bukomeye cyane nahoze soma mesaje imwe ku itariki enye ubwo yaraje hano ku rusengero nijoro asanga imodoka yacu yakoze impanuka ahangaha ayandikira mesaje arimaranye mbabajwe nuko mbonye imodoka yacu yagize ibibazo bikomeye cyane akazi kari karabaye ake mu buzima nyuma iminsi myinshi turaganira muri kampani dusanga ari abakozi bamwe tugomba kugira inama nabo bagashinga amakampani yabo kugira ngo babashe kurushaho gutera imbere muri bagenzi be nawe yagaragayemo ubu yarasigaye afite kampani nawe afite abakozi be akoresha ariko kampani umwe ikamuha akazi kubera ko ibyavuye tutabivugamo tubirangize reka mvuge no ku ruhande rw'itorero ariko Tewo uyu nguyu tuziranyeho byinshi kandi hari umukristo mwiza cyane utagira amagambo menshi udateranya abantu witanga ukunda Imana agakunda n'abantu reka mvuge ku ruhande rw'itorero abakozi be b'ubumwe n'abakoze mu bumwe bumvishije ko Tewo yasoje igikuba cyacitse na n'ubu ngubu harimo abatarabyumva ariko nuko byagenze habaho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa gere ku ruhande rw'itorero urumva mu kazi ibyishire kandi kiraho kubera impamvu z'igihe aha rero kuko nari nzi ko ari umuntu mwiza amajije guhabwa inshingano z'ubudiyakoni aha hari ikibazo cy'abarimu bigisha inyigisho z'umubatizo umudiyakoni kazi yitwa Pasi aransanga arambwira ati mushumba afite ikibazo gikomeye cyane nkeneye umuntu akambwira ati mushumba ntugire ikibazo byose biragenda neza Tewo nari naramwihoreye kubera ko nari nzi ko azi uburyo akora akazi n'uburyo agomba gukora umurimo w'Imana tukasoza akazi bitinze yenda ngiye kubera ko abo yigishije murababona aba ni bakeya yigishije benshi ni mwicarire aha ku itorero Tewo yagiraga ubundi buryo bwo gukorera Imana yaba uburyo bw'amasengesho n'uburyo bwo gusura nari nzi ko azuryo akora akazi n'uburyo bwo gukora umurimo w'Imana tukasoza akazi bitinze yenda ngiye kubera ko ari inshingano kandi nzi ko batinze cyane nkabona hano mu gicuku yanze gutaha atageze ku rusengero
yitangaga mu manama atandukanye no muri gahunda z'itorero. Yagiye yitanga bitewe n'impamvu nyinshi, abantu basaba imushya, ariko we yageragezaga kwitanga abo babanaga mu itsinda barabizi. Ese harabigishije inyigisho zo kwizera z'umubatizo barabazaga mu biganza n'amahugurwa gato muhaguruke abigishije murababona aba ni bakeya bigishije benshi nimwicarire aha ku itorero tewo yageraga ubundi buryo bwo gukorera imana yaba uburyo bw'amasengesho n'uburyo bwo gusura abantu bafite ubushobozi bukeya kandi akagerageza kubafasha nubwo atabaga afite ubushobozi bwinshi ariko akabikora tewo yari umukristo mwiza umugiraneza mwiza yitangaga mu murimo kandi yagiraga ibyishimo iyo mwaganiraga wumvaga afite ibyishimo byinshi cyane yaba umuryango yaba kampani yaba itorero tubuze umuntu ariko ijambo ry'imana rikavuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami wabo umwuka nabatiye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye Theo imirimo yose yakoze nta n'umwe uvuyemo iramukurikiye yagiye arwara ikintu cyose yakoraga yarambwiraga yajya kwa muganga yavayo akambwira Theo yarafite kwihangana najyaga ntinya kujya kumureba kuko yagiraga uburibwe kugeraho ibyuya byazaga umubiri wose hakaza amazi kubera kuribwa ngiye kumusura hariya mu minsi ishize nsanga yagaruye agatege ariko yarageze ku rwego rw'aho bamutera ishinge uburibwe bukanga guceceka gihe kimwe bwa mbere dutangiye kumujyana hariya sehashika bagiye kumubaga tumukuye mu nzu yarambwiye ati ndababaye ariko nzakomeza kwihangana iyo jambo nararimushimiye ku munsi rero wo gusoza garukiraho byinshi bya Theo Magasaro yarampamagaye ntiyambona madamu ampamagaye arambona nari mfite akazi kenshi ku buryo ntari mfite n'isaha imwe n'umunota wo kuba natanga ariko arambwira ngo Theo bimeze nabi bigiye kurangira nahise ngenda ariko nyihaguruka ngeze i Remera nahise numva ko igihe cya Theo kigeze atashye nyigera kwa muganga mpitamura n'umushumba twinjirana aho yarari Theo yasoje neza ntago yavugije induru nk'abatazi imana ngo atere imigeri oya yashoje neza asinzira neza kuba Theo yarasoje mpari nabyo byankomeje Theo turamufata tumushyira muri moroke Theo none nguye ahangaha turi kumureba bwa nyuma tugiye kumuherekeza ntituzongera kumubona reka nihanganishe amagasaro na gasaro nihanganishe umuryango wose nihanganishe itorero rya DPR Gatenga ukomere nihanganishe umuryango mugari ubumwe cleaning yaba abakozi bari mu kazi n'abandi bakozi bari mu yindi mirimo bagiye mu yindi mirimo ni mukomere duharanire gukora neza kugira ngo Theo tuzamubone ku munsi w'umuzuko Theo yararimo arababara cyane ni mureka aruhuke kuko igihe cye ni iki reka soreze kuri iri jambo riri muri Yobu ibice 10 ku murongo wa 20 haravuze ngo mbese imisi yanjye simike
nuko rero aho unyorohereze kugira ngo mumekeho gato rekate wahumeke mu mezi yose yo kurwara yababaraga aribwa n'umuri n'umubiri kanseri n'indwara mbi cyane ariko reka ruhuke imana yamworohereje agiho atazongera kubabara nimukomere koze umushumba David n'umuryango we aya magambo nkuko yavuze ni makeya kuri menshi yarakwiye kuvugwa ariko igihe dufite nuko kingana mu nkundire twakire uhagarariye umuryango budegeri Elade ase hano hanyuma turaza gusoza twumva madame wa Théogène bihangane bakoresha igihe neza nkurikije aho igihe kigeze ndabona tutari dukwiye kurenza iminota 10 tukiri hano murakoze mwiriwe mwese ye nkuko babwiye uhagarariye umuryango nagira ngo mbanze nshimire mwese iyo munarebye uko mungana ku munsi w'akazi birerekana ko Théogène duherekeza yarazwi kandi yarakunzwe mwese turababaye ariko nk'uko bababwiye twese inzira ni iyi ngiyi mu magambo make rero ko umwanya wagiye abenshi muramuzi ariko wenda ibyo ngiye kubabwira nibyo atababwiye bikeya ku mateka ya makeya Rutagengwa Théogène ni mwene Mazibukira Apollinaire na Mukandori Rose yavutse ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa kabiri mu 1974 saa yine z'ijoro ntimugire ngo nibeshye itariki aho indangamuntu z'ikoranabuhanga ziziye abantu bari bamenyeye kwiyandikira umwaka gusa ariko kubera ko ikoranabuhanga risaba itariki n'ukwezi muzabona ko abantu benshi bagiye bandika ko bavutse ku itariki ya mbere ariko itariki ya nyakuri ni itariki ya 17 z'ukwezi kwa kabiri kuko ise umubyara ari hano kandi yarazi gusoma no kwandika yari yujuje imyaka 50 n'amezi 3 murumva ko yarageze igihe yarakiri mutoya yaragifite igihe cyo gukora ari gukorera umuryango no gukorera itorero yavukiye rero nk'uko amateka y'u Rwanda muyazi yavukiye muri camp de refugiés ahantu hitwa Ihura ni mu cyahoze ari Zaire ubu ngubu ni Repubulika ya Demokarasi ya Congo hanyuma aba ari naho yiga amashuri abanza muri ecole primaire y'ahantu hitwa Imatengi muri zone ya Walikale yaje kujya mu mashuri yisumbuye aho ngaho nyine Imatengi muri institut yitwa Marifa hanyuma 94 yabaye atararangiza hanyuma amashuri aza kuyarangiriza muri ecole de sciences ya Musanze nyuma yaho rero nibwo yatangiye imirimo yo kugira ngo abeho yatangiye akazi mu kitwaga Joban Motor abakera muzi umuhinde witwaga Jean Putras yari afite za kampani nyinshi harimo uruganda rw'imyenda ni garaji ricuruza mu modoka iryo ni ryo Rutagengwa yakoragamo kenshi namonaga agenda ni mapora agomba gukora akoraga marketing nyuma yaje kutubwira rero ko yabonye umukunzi hanyuma aramutwereka umuryango hanyuma asezerana na Murebwayire Joseline ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 12
muri 2007 hanyuma imana ibaha n'umwana Gasaro nkuko mwabyumvise irasubiza Kelia ari nawe asize yaje rero no gukora nkuko mwabyumvise mu bumwe cleaning services hanyuma abana n'abantu benshi nkeka ko bifitanye isano n'itorero cyangwa si paruwasi kuko ari naho yaje nkuko babibabwiye noneho gufungura kampani ye ubu ngubu akaba atashye yikoreraga rero ubuhamya bwose bwavuzwe ama message mwagiye mwohereza yose nayo gukomeza umuryango ariko kandi mukanerekana ko yababereye umuvandimwe mwiza rwose rutagengwa nkuko bazo babivuga yagiraga amagambo make ku buryo nta muntu nigeze numva avuga ngo batonganye cyangwa se ngo hari ikindi kibi amuziho rero asize icyuho mu muryango twagira ngo twihanganishe cyane madamu we yari ihanganye cyane bikomeye mu bubabare bwe asize icyuho mu muryango mugari avukamo asize icyuho mu muryango yashatsemo asize icyuho hano mu itorero nk'uko nabibonye yafatanyaga n'abandi mu kwigisha umubatizo asize icyuho mu baturanyi ariko uko ndeba uko tungana aha ngaha nituba hafi y'umuryango ngira ngo tuzafasha mama Gasaro kugira ngo ntabwo tuzamusimbura birumvikana ariko kandi azamenya yuko Theogene yabanaga n'abantu twese nitumwegera nyuma yo kumuherekeza ntabwo nirwa rero mvuga byinshi ku myemerere ye murabiturusha abo muri itorero ariko no mu muryango turabizi kuko yaje hano nkuko babivuze aturutse za Kimisagara yakijijwe kera yaje hano ari umwadeperi wuzuye rero indangagaciro zamuranze ndibwira ko hari benshi zizafasha hanyuma n'abandi bakiri batoya bakamwigiraho yitabye Imana ejo bundi kwa gatatu kuri 15 z'uku kwezi azize uburwayi nk'uko mwabyumvise ni uburwayi atamaranye igihe kirekire yabanje kwivuza bisanzwe ariko uko iminsi igenda yigirayo baza kubona ko ari kanseri yafashe inyuma mu rutirigongo rw'umugongo abaganga ntako batagize baza no kwijajara arataha ariko biranga birakomera ku buryo bamukora operation ariko ntibyagira icyo bitanga ariko icyo dushima nuko yari yariteguye anabibona yuko iminsi ye ari mu minsi ya nyuma rero ngira ngo ntabwo mvuga menshi kuko abenshi mwamenye uburwayi bwe tumuherekeje twishimye kuko tuzi ko yaranzwe n'ibyiza gusa nicyo wenda twari dukwiye gusaba natwe Imana ngo tuzakore nk'uko Rutagengwa yakoraga njye iyo ndebye no muri iyi minsi tumuherekejemo abemera twari tuvuye mu minsi ya Pasika ndetse ejo hari umunsi wa Pentecote kandi ngira ngo iri torero rishingiye no kuri iyo myemerere nabyo ngira ngo bifite ubundi butumwa niruhukire rero kandi twese tuzi ko ariho tuzagana igihe cyacu nikigera murakoze ndabashimiye
Yesu nashimwe. Aleluya. No, muri iki gitondo ntabwo byoroshye kuba icyo umuntu kuri Papa Gasaro, ariko uyu munsi ngiye ntabwo ndi buvuge ubuhamya bwe, ndavuga ahubwo mu gusoza urugendo rw'imirimo yakoze, kuko maze iminsi ndi kubitekereza mbona ko yari ari kwitegura. Ntabwo ndi butinde, mbere y'uko arwara gatoya yari avuye ku kazi ageze mu rugo, umuntu aramuhamagara aramubwira ati basohoye mu nzu n'abana banjugunye hanze mbuze uko mbigenza. Arangije aramubwira ati se nyir'inzu yakubabarira tugashaka amafaranga tukamwishyura, aravuga ati namuhenze ahenze arabyanga. Icyo gihe imvura yari yaguye ndamaze isohoye umuntu n'indi aramunsobanurira, arambwira ati kandi nta mafaranga mfite dushobora guhembwa ku wa mbere. Ndambwira ati oke we shaka byibuze nawe uwuguza umwishyurira inzu ku wa mbere n'uhembwa umwishyuri. Yabwiye uwo mudamu arambwira ati mpereza nyir'inzu njyewe muvugishe. Avugisha nyir'inzu arambwira ati uwo mubyeyi wimuta hanze n'abana musubize mu nzu njyewe ku wa mbere nzakwishyura, ufate nomero zanjye za telefone uzanyishyuze. Nyir'inzu yahise amwumva atanamuzi, babana basubiza mu nzu kuko kuwa mbere baba barahembwe, ya nzu arayishyura. Hari imirimo myinshi cyane agiye akora ntarondora uyu mwanya ngo ndi kuvuga iya nyuma. Yari afite umuntu wabaga mu bitaro wakundaga kurwara cyane, buri munsi akajya ahora amuhamagara narwaye ndi mu bitaro. Yamufashaga uko ashoboye niyo yabaga ari igihumbi afite, arambwira ati mfite igihumbi kuri telefone reka nyikoherereze, akakimwoherereza. Ejo bundi yatashye uwo muntu yaramuhamagaye, yari amaze iminsi mu bitaro Kibagabaga, aramuhamagara ashaka kumubwira ko yatashye avuye mu bitaro. Ni njye witabye telefone kuko izina rye nari ndizi, ndamubwira nti inshuti yawe yaratashye. Arababara. Kuwa kane ushize ukurikira ushize nibwo Imana yatumye umuntu ngo irambwira ngo nintegure ngo uburyo nzashyingura Papa Gasaro. Ariko numva ni ibintu ntari gushyikira nawe sinanabimubwira, ko numvaga nta n'impamvu zo kubimubwira kuko naho yararyamye yabaga yejejwe, numvaga ntacyo ari bwitegure. Urubwira umuntu ubona ufite ibyaha uvuga utwa biri kose atazabura ubugingo, nawe ubwo ubugingo bwe yabuberaga amaso nubwo yari afite uburibwe bukabije cyane. Uwo munsi wo kwa kane niwe yatumyeho Jean Baptiste Nirutwa aramubwira ngo naza amubwire, yarambwiye nimuhamagara aza amubwira. Araza ahageze amubwira uburyo ari kuribwa cyane, amubwira uburyo arwaye kanseri. Arangije aramubwira ati nagira ngo ujye kumpagarikirisha asiranse ya moto. Arambwira ati mushakira ibyangombwa ajye kumpagarikishiriza asiranse, ninkira nzongera njye kongera kubisubukuza nongere nyikoreshe nta kibazo. Jean Baptiste yarabimukoreye aragenda ajya kuyihagarikisha. Kuri icyo cyumweru nibwo mama pasiteri yamuzaniye abana bari bagiye gusura Gasaro ku ishuri, ntekereza ko bari kumusezera. Hari undi mama w'inshuti yanjye nawe yaragambiriye kera kumuzanira abana, nawe arabazana. Uwo munsi aranishima cyane, nijoro arambwira tuzashimire mama pasiteri yanzaniye abana. Tinumvaga mbakumbuye. Ku wa mbere mu gitondo hari umuntu wari waradutumiye mu bukwe mu kwezi kwa gatatu, avuga ati ko biko sifite ubukwe mu kwa gatanu ariko azaba yarakize muzantashyira ubukwe. Aramubwira ati rwose nzaba narakize, ubukwe bwawe nzabutaha kandi nzanagutwerera. Urumva ku wa mbere ku itariki 16 ubukwe bwari buvuye kuri 18 z'uku bwabaye kuri uwa gatandatu ushize, mu gitondo arambwira ati twerera wa mubyeyi. Ndamubwira na kibazo, ambwira amafaranga amuha ndayamwoherereza. Nubwo yabaga afite ibibazo byinshi byo kwivuza, nubwo hari igihe wabonaga nayo imiti twayabuze, ariko byageraga ku gikorwa cy'urukundo yabaga afite yose yayarekuraga akayatanga. Naramutwereye, umubyeyi arikanga aravuga ati koko nkari nge wabasuye
nimwebwe koko munwereye ariko ntago nari nzi ko ari imirimo ye ya nyuma ari gukora. Ikindi kintu cyantangaje kwa kabiri arembye ari nacyo ngiye gusorezaho ni ukuntu yambwiye mu gitondo ngo nimpamagare ko ntaburewe ngamuzanira ibipapuro ngo asinyire abakozi babone uko bahembwa. Ko ntabure yahageze mu masaa sita hagera papa Gasara ameze nabi yewe yaranamfashije ari kuruka mfashe ibase nacanganikiwe nabuze ikintu na kimwe mfata numva isi imbanye ntoya. Ndashye ndamugani rero ameze nabi bijyane ngiye kumujyana kwa muganga namara koroherwa urabizana bisinye. Ahita avuga ati oya nabizane mbisinye kuko nta wundi mwanya nshobora kubona wo kubisinya. Nibwo bwa mbere mbivuze kuva yataha ariko ibyo byose byanyeretse ko ari ibimenyetso by'uko ari kugenda. Ubu nibwo ndi kugenda nkurura ibintu byose twagiye tuvugana hari ukuntu nabaga ndi kumugabura wajya kuntu kabona ngiye kure agahita ambwira ati garukiraho ngawo hakuntu ukajya wibaza byinshi nk'umuntu udafite Imana. Ariko mu by'ukuri ntashidikanya papa Gasara agiye mu ijuru. Namurwaje igihe yari yujuje amezi icumi. Mu mezi icumi iminsi ibiri niyo nta tutararanya hari kuko umunsi umwe hari mubyara we wari waje kunsimbura kwa muganga njya kurara mu rugo ariko numva ngize n'ikibazo ndavuga kuki ntashye ndabona ngo nzongera gutaha. Ikindi gihe mu rugo igahanga haza kuba ikibazo imvura yaguye amazi aracengera mu nzu ngenda ngiye kureba icyo kibazo cyabaye. Nizo nshuro zonyine twatandukanye mu mezi icumi arwaye iminsi yose namubaga hafi. Ndashima Imana ko arinze agenda njyewe ubwanjye nkimukara byana wundi muntu ugeza nkarabiriza umugabo. Icyo cyonyine ngishima Imana yo mu ijuru. Ndashimira Imana yampaye imbaraga zidasanzwe no kuri Morgan njye wamwikarabirije n'umuganga. Ndabishimira Imana yari umugabo mwiza abo twaturanye barabizi nagura kuri rwambivuga hano hari ibihamya abadusuye barabizi kuvuga kuri papa Gasaro ntago nabirangiza. Usi cyo nsi nuko azahora mu mutima wanjye kugeza ku munsi nange nzarangiriza urugendo. Urakoze. Nabagabo bake abazagira amahirwe yo kubona ubuhamya nk'ubu bwa papa Gasaro. Bagabo duteraniye hano ibi nabyo ni isomo. Kubona umudamu uvuga ati ndashimira Imana namwe murabizi hari abahamya ko Imana yari yarampaye umugabo mwiza nagenda ruhuke nanjye kugeza ubwo nzapfa nzaba nkiri inyangamugayo. Imana izite kuri mama Gasaro. Tugiye gukora ibintu bibiri. Icya mbere tugiye gusaba korarize hano tugiye gutanga peteroli. Nabonye tuva hano abagere rusororo tuba turi bakeya tugiye gutanga peteroli yo gushyigikira umuryango bakomeje ikiriyo babone peteroli yo gucana. Hanyuma korali irabiririmba indirimbo yo mu gitabo ni tuyirangiza gutanga peteroli turaza gusezera ku batagize amahirwe yo kubona uko basezera. Uko turi bubigenze rero turaza gutambuka ahangaha. Hano hari imiryango isohoka myinshi bivuze ko muyo dusokoresha dusohoka iyo y'inyuma itarimo kugira ngo tutabyigana. Turazamuka aha dusohokere hariya dusohokere na hano naho hari undi muryango. Ariko none tugiye kubanza dutanga iyo peteroli abantu benshi basigaye bakoresha ikoranabuhanga. Abafite telefone rero bashobora gukoresha telefone ndagira ngo mbarangire nimero nimufate amatelefone mukoresha y'uyu mubyeyi kugira ngo agende direct kuri telefone y'umubyeyi urugo. Hanyuma n'iyi peteroli tugiye gutanga turaza gusaba abadiyakoni baze kuyakira bayegeranye bayimushyikirize. Telefone ye rero niyi ngiyi. Ubwo turakora akanyenyeri 182
akanyenyeri rimwe akanyenyeri nanone rimwe akanyenyeri 0 7 8 43 43 47 6 nyisubiremo 0 7 8 43 43 nanone 47 6 iri ku mazina ya Murebwayire Joseline. Abandi bayafite mu ntoki ibiseke ngibi babizanye hano nibyo tugiye gukoresha tuyishyiremo Imana ibaha umugisha. Ndabireba nimbona ko hageze ndababwira ngo dutangiye gahunda yo gusezera nayo murabanza abashumba baraza kuza nyuma na korali nitwe tuza gusoreza abandi muri gahunda yo gusezera. Murakoze cyane. Mari mirimo ngo sezere kwisi umugezi witwa urupfu mwambutse nibwo nsagera mwijuru nsanga uwamfiriye azanyakira n'ubwuzu n'ineza Zamumenya, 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 Shimira urukundo n'imbabazi n'ubuntu byatumye nanjye mbonera ikibaza mw'ijuru ndamumenya korari Beura dushimiye abashumba dushimiye abavandimwe mwese mwari hano
dukurikije igihe uko kimeze gahunda ni saa sita kuba tugeze irusororo gahunda yo gusezera yakozwe mu rugo abatasezeye muri hangana aho kugira ngo tuze gukererwa bitubyarira ibibazo kubera izo mpamvu kasaba umushumba ze hano asenge dusoje gahunda ya hano sabe abadiyakoni bigire hafi korali irakomeza kuririmba dusohoka hanyuma gahunda zindi turazikomereza irusororo muri hangana amasaha ntahagaze abashumba baraza babe hafi nabo baraza gukomeza gahunda reka duhaguruke twese dusoze gahunda hano mu rusengero dusengera n'urugendo tugiye kugira twerekeza rusororo mana turagushimiye ko nta uhwanye nawe uri umuremyi umuntu agira igihe cyo kuvuka akagira n'igihe cyo gutaha mana turasenze kugira ngo abantu bose baje hano bagaragaje umwete n'urukundo kandi bagaragaje n'ubumuntu kubera ko bumvise aya makuru mana batanga igihe cyabo kugira ngo baherekeze umuvandimwe wacu turasenze kugira ngo bahereze umugisha n'umwanya batanze kuko byari bikenewe yuko abona n'abamuherekeza inshuti n'abavandimwe ubagirire neza n'urugendo tujye gufata twerekeza hariya mana ikabuga za rusororo genderane natwe kandi turasenze kugira ngo mwami ukomeze ufashe umuryango tubasabe imbaraga tubasabe gukomezwa nawe no guhumurizwa nawe ibyo abantu batakora imana irabishoboye uri imana urenga imitekerereze yacu kuko ibidashobokera abantu ku mana birashoboka urinde umufasha urinde umwana we urinde itorero urinde abavandimwe n'inshuti mwami kugira ngo akomeze guhumurizwa nawe mu izina rya Yesu no tubisabye amen korari mukomeze turasaba protokole dufashe abadiakoni batanga icyerekezo cyaha abantu bagenda basezera banyura abamaze gusezera bo nta kibazo bagenda maze gusezera bakomeza bagenda abatasezeye barakoresha umwanya muto yabihuse badufashe abantu batasezeye basezere ntacyo bitwaye ariko umwanya mutoya utarengeje minota 5 badufashe mu buryo bwihuse protokole yadufasha ko bikorwa byihuse Sou
menya zamume Nibyo ngibyo ni bari ngo vuba
biganza bye Amen.